Yewe yewe yewe, babarira. A few moments later. Ariko chéri, reba reba kano gafoto twifotoje, si keza? Uwaza agashyira kuri profile ya WhatsApp. Ko ari byose, ese ko mbona wari wabaye umuzungu? Ese ubundi ndi igikara? Ariko chéri, wagiye ureka. Ni oya, banza ari Ubundi none wari igikara. wabaye umuzungu. Reba. Si keza? Umuzungu ubuzungu. Ahubwo chéri, tuzajye muri shuri. Niyo mpamvu buriya rero Reba iyi ngiyi, niyo uko ariyo kuri ko nta wundi telefoni muntu ngaho. wakuruta ku isi. Chéri, nawe imitoma. Ureba iki wanjye? Buretse, buretse, Uri kureba iki? Buretse, buretse. Uri igihe cyose tuba tugenda urangariye abakobwa, Buretse. urangariye Buretse abakobwa. nyine, buretse. Ubundi ikibuno iki mfite ni beto. Buretse Kuki nyine. tuba tugenda, buri mukobwa wese ubonye ufite ikibuno umurangarira? Nyine, Ubundi buretse. uzanyurwa gute? Uzanyurwa gute wa Ndikumenya mugabo? amatwi. Uzanyurwa gute? Buretse, ndikumva ijereri, buretse, buretse. Washingamo bino Buretse biti ngaho, n'ayo buretse, maso buretse. agenda arankariye abakobwa. Ko kimeze. Ese wagiye Nyirangaza ubu ngubu hanyuzeho abantu bakabona uri gukubita Ndavuze ngo umugabo. nyirangadutahe. Uyu se arazunguza ayo manyo ajya hehe? Komeza inzira yawe. Ariko muri filime. Ibyo se birakureba? Uyu ni umugabo wawe? Komeza inzira yawe, wikwivanga mu byanjye n'umugabo wawe. Umugabo- Umugabo we ra? Komeza, haguruka tugende. Uzi ko Iwawe ndi tugende. kuviramo imbere? Buretse. Uyu ni umugabo wawe? Haguruka tugende wa Ndi kigabo. kuviramo imbere, ariko buretse. Ubundi wakomeje inzira yawe, urabona ubusa wambaye, ugenda urarika, utuma abagabo b'abandi bagenda bakora bakureba. Ese wowe wabwambaye Komeza niba inzira ari umugabo yawe. wawe? Komeza inzira yawe, ndavuze ngo komeza inzira yawe. Ndimo ndaviramo imbere y'amagara Ntabwo mbiraza. musigaye mwarigize amashyari, ubwo ugenda winyonga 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 nyonga kugira ngo abagabo b'abandi bakurebe. Ndavuze ngo komeza Umva, inzira yawe. wahamagara Haguruka tugende wa niba kigabo. unkunda basi hamagara Haguruka, mbiraza. haguruka tugende. Ngareka amaguruke. Haguruka Ngareka tugende. amaguruke. Ikigabo cy'igitutu gusa, ubundi ufite ubuhe bwenge? Ngandebera. Igihe cyose uzagenda urangariye urangariye abakobwa, uzanyurwa ryari? Buretse ngaho, buretse. Ndavuze ngo haguruka tugende. Haguruka. Iki kigabo ni haguruka chéri, garukiraho chéri, garukiraho. Iki zawe ndaziranga. Nimba udashaka yuko rino juru rigwa, garukiraho. Ariko ubu narashatse, narashatse cyangwa naratemesheje? Chéri, garukiraho. Anze nkwereke, anze nkwereke. Shyiramo agapira. Umva, umugore wanjye agira amahane, umugore wanjye agira amahane mu Rwanda. Ubundi ufite icyaha kibazo. Ah, nk'ubwo iyo untwariye umugabo uba wumva utekereza, uba wumva utekereza. Mwagiye mujya gushaka abagabo banyu, mwagiye mujya gushaka Umva. abagabo. Ubundi waba ufite Buretse, ikihe kibazo ngabo wa mubabare. mahera? Ubundi Ufite wowe ikihe kibazo? ubundi wowe reka nkwereke. Ufite ikihe kibazo? Buri munsi nzajya nirirwa ndwana n'inda mu muhanda uko ndi kumwe n'aba. Ese basi wagiye ureka nkagenda mwiza njyenyine? Badahangana, ufite umugabo Nyine mwiza. reka, umva. Twe turamukeneye. Erega njyewe ndambiwe Wowe yifata ikizaza. ugakubita umugabo, urareba ukabona Ni umugabo wanjye, ariko ntabwo ari uwawe cyane, ntabwo ari n'uw'igihugu, ni umugabo umugabo wanjye. wawe urifata ugakubita Si uwa leta. umwana wawe si? Si uwa leta, si uw'igihugu, si uwawe, ni uwanjye. Ngomba kumukoza icyo nshaka. Rega buretse, njyewe nari ndambiwe iki zawe. None se uko tugiye Ni umwana urankunda. wawe. Nyura aha dutahe. Ni umwana Nyura aha wawe. dutahe. Ni umwana wawe. Ugomba kunyura ngaha tugataha. Ni Uyu ni umugabo umwana wanjye. Buretse. Ni umugabo wanjye. Umva. Buretse. Ni umugabo wanjye. Buretse. Madamu. Buretse. Ni umugabo wanjye. Ufite icyaha kibazo, urwaye mu mutwe. Buretse, buretse bwa, buretse, buretse, ndaje, buretse, buretse. Ushaka kunyura ngaha tugataha? Badari kocisha amashyi. Ushaka kunyura ngaha tugataha? Ngaha, buretse nze basi. Umva, bagiye hirya gato mwereke, ujye kwisha hariya hatanu. Yihishe iki? Bugiye arataha. Yihishe. Bugiye hirya hariya. Buretse Urumva nje se? kwihisha. Ugiye hirya hariya. Urumva se, urumva se uri Ese ubu butahe? urashaka Hirya kunyiruka aramwereke mu nzira harimo abantu bari Abantu gucaho. se, abantu, ibyo ngiye birandeba? Si umugabo wanjye? Burya Ubu se yawe. uriya mugabo we yashyigikira yuko umugabo we undi Wowe umugore bamujyana? ukubita umugabo abaho? Umugore ukubita. Hita unyura aha ngaha dutahe. Yewe. Sha, uyu mugore azanyica. Nawe rero ndakubwira. Hagarara hano. Nawe rero ndakubwira. Hagarara hano. Nawe umva rero nkubwire, wa mukobwa we, nkukuriragaho ukunnyo. Hagarara aha ngaha nk'uyu Ikinyarwanda cy'ukuri. Mujye mugenda mujye gushaka abagabo banyu. Nta mpamvu yo kujya mugira ngo mujye mwigwa mutwara abagabo b'abandi. Uri kumva? Ndabona ukiri n'umwana mutoya. Wambwiye numvise. Uri kumva? Ndakwiyamye. Yaguhaye nimero ze, yaguhaye nimero ze ngo uhite uzisiba. Ndi Mwagiye kubireba mumenya none. gufata abagabo banyu neza. Reka nkujijure n'ubwo uri umuntu mukuru kuri Umva njye, ko hari ariko abacu nyine. Man, ufite Ni abawe ubujiji muri se. wowe. Ni abawe. Urifata ugafata umugabo, ugafata Ni abawe. ugafata Ahubwo umugabo, se ugafata nawe umugabo, nawe nta soni. wose, ahubwo wayikoze tuza nawe. Tuza nkubwire. Kera hevenge, tuza nkubwire. Gabanya. Urambwira iki? Urambwira iki? Uzi ko wowe umenya iwanjye iwe njyewe. Erega uriyambirishwa ubusa, ukagenda demarishe ukurura ba bagabo b'abandi. Kandi wambonye. Ukurura abagabo b'abandi. Okay, noneho reka nkubwire. Uramutse wowe umenya iwanjye. Hanyuma se ko nawe bazamugutwarara? Nde, njyewe? Njyewe? Nawe uzashaka umugabo bamugutware. Kandi namubonye tayari. Ubona nde? Ubona nde? Ubona nde? Ubona nde? Ubona umugabo wanjye njyewe niwe ugiye kujyana? Nkurakaza se? Ngaho raka. Windakaza. Rakara mbibone. Windakaza. Wait, reba hano. Hakubiye inshinzi y'umugore, y'umukobwa iranzi cyangwa? Reka ngire akantu nkwereke. Iyo umenye uwo ngiye. Umumenye sindi kukubona se. Umva, bakinkubitire bagikuramo n'ababyeyi. Uraje? Nawe wihishe? Waje si ngwino tujye mu rugo. Nongeye kwereka mu rugo. Reka iby'abagore babasaza. Uriya mugore None yaragushatse se? cyangwa yaragushatse? Eh? Ese ko uba ufite ubwoba? Aragiye. Ese yaragushatse, waramushatse? Ubundi bimeze bite? Nyine arazamutse aragiye. Yakibye erega, nta muntu ujya umenyera wese. Ubigenza ute? Njye nta muntu ujya umenyera. Yewe. Uramukubise? Ndamukubise, namukubise, yagiye. Ntabwo azongera kumenyera. Nese Umva, niyibeshya kongera nzajya nguhamagara uze. Oya, ahubwo ubu ntabwo uri busubireyo. Tuhita twigumanira. Reka njye ubu ntabwo Iwanyu ukubonye. se ubundi ni Kandi he? nta kintu na kimwe Iwanyu wamburana. ni he? Njye ni ahariya hirya hariya. Hehe? Gutya? Hano se harimo inzira? Yego, harimo urugo rwiza. Ahubwo uhageze se wagira ngo Mo hano harimo urugo? Cyane, rwiza cyane ahubwo. Ko mbona ari ibiti gusa se, nta rugo ruri? Tujye, wareka tukajyana, tujyane ujye kuhareba. Ugire ku buryo aba atabibonye, kuko yabibonye yadusanga. Njye nta muntu n'umwe, nta muntu ndeba. Uracyamushaka? Ojya. Ni umuntu uri Ikigenda. kugukubita. Nagenda. Umva se, mwese ubu mo hano harimo ahantu heza umuntu yagirira na curubaru neza Wowe atuje. ukwe wambonye ko ngaragara, ndabona naba ahantu habi. Ntabwo waba ahantu habi. Okay. Ngaha tugende, ntari jya imbere, ugende unyereka nyine aho hantu. Naje. None se ibi bihuru? Ariko wigira ubwoba, imbere ahantu heza. Ni heza. Ni heza. Tugende. Nyagasani, mbese hano urahanyura ntugire ubwoba? Njye ndi umwami wa hano, ndi umwamikazi, queen. Wa. Reka tube turuhukiye. Tube turuhuka. Ahangaha, aha niho mva. Aha niho uba? Ko mbona bigutunguye? Uba hehe? Mba hano. Aha? Aha. Aha se uhaba gute? Hmm? Hano haba gute? Ahantu ndahakunda cyane, niho mba. None se njye nakubwiye sibyo? Ese uba ahantu urabona twahakorera curubaro n'iki n'iki? Twakurira hano mu giti. Njye buriya nakurira, twakurira hano mu giti nyine, twakurira tukareba utuntu twikorera. Wabikunda? Curubaro yo mu giti se? Wabikunda? Nk'inkende se? Hari ubwo wari Ubwo se ubwo wabigerageza? wakwitendeka ku giti, undi akitendeka ku giti ako? Byagenda neza, byakunda. Wiki? Ako hari Twakurira. kunkinisha wowe. Njyana nyine unyereke mu rugo. Reka tube turuhuka, ntari tugende ungeze mu Njye rugo. mu rugo nakubwiye ni ahangaha, aha uri kubona buno busitani bwanjye. Njye buriya Ubusitani buze n'ubusitani, indabo se ziri? Ubusitani se butagira indabo bubaho? Ibi ni ibihuru, ni ibihuru. Urandeba ukuntu umeze, ukuntu nsa, njye ntabwo ari ibihuru, ni indabyo. Ariko usa ne yiwe, uzi ko ntari ntanakubonye ariko. Hindukira turebe. Jesus! Yewe! Urabona nyine aha Uzi ko rwa rushyi wankubise aribwo rumvuyemo? Oya se. Ni ukuri. Bari bagumye amaso, ntabwo wandebaga. Ni wowe. Umva, nidushake Turarira igiti. twigumiremo hano, nidushake tujye mu giti ndacyurira. Ego. Kuko bagira ngo iki? Aha niho. Ayiwe. Noneho ruriya rugore rwanjye nari nararushatse, niba nararebaga Ahubwo se hehe? Wari wasinze, ariko wenda muhurira mu kabari uhita Ariko umucyura. ntabwo abakobwa bameze nk'aho inaha bakihaba. Ntabwo bababona, ntabwo babona umuntu umeze nkanjye. Hari uwo wigeze ubona? Ntawe. Uzi impamvu? Njye buriya ntabwo ndi umuntu. Ntabwo uri umuntu? Uri iki? Uri mwiza? Uri iki? Ntabwo ndi umuntu, njyewe ndi queen of jungle. Queen of jungle? Jungle. Eh? Umwamikazi w'ishyamba. Yeah. Nese ibyo bituma utaba umuntu? Nyine uri umuntu. Nyine ndamutse nkweretse uwo ndi we, ntugire ubwoba, sibyo? Nyeretse uwo ndi we nkagira ubwoba? Njye ndi umuntu ariko utandukanye n'abandi, ariko nyine mba ndi umuntu nyine ushaka umugabo umeze nkawe. Nyine umuntu utandukanye n'abandi se gute? Njye ndi umuntu, nkwereke uwo ndi we, nta kibazo uri bugire. Unyereke uwo uri we? Ntabwo nyine ntugire ikibazo, njye ndi umuntu ariko ndatandukanye n'abandi bantu. Nyereka uwo uri we, ntari bineze na ndabireba. Ntugire Ntari ikibazo, sibyo? Yewe, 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 bari. A few moments later.